Dutangiriye aho episode ya kabiri yarangiriye. Umugore we baramurashe, mwami ari kubyutsa umukobwa yakunze. Nawe undebere, ati: "Mukunzi, ntabwo wangendana." Nawe undebere, agahinda ni kose, amarira ni yose. Umwami byamucanze, bamurasiye umukunzi. Iyi ni episode ya gatatu, nawe ntuze kuyicikwa. Nawe undebere, umwami byaramucanze. Ahangaha intambara ikomeje kuba intambara, abaturage bamerewe nabi. Nawe ese intambara iri buze kurangira ute? Ni episode ya gatatu, filime yo yitwa Anaconda 3. Ni inkuru y'umukobwa wakunze umwami, ndetse umwami atazi ko umukobwa ari ikihebe. Ese byaje kugenda ute? Umusore nawe mu myitozo bikomeje kuba ikibazo, atangiye guhura n'ingwanyi nyinshi ndetse z'inyamaswa. Yerekeza kuva muri misiyo ashaka kujya ku rugamba, agiye gutabara umukobwa. Nawe undebere, sasa ahangaha uwahindutse inzoka byaje kuba ibibazo, atangiye kuzajya agenda. Ese ibyo biraza gucura iki? Time for a bath. Biraza guherera he? What are you doing? Ahangaha mu mujyi Come on, ubugome let's go ni inside. bwose. Have a good walk. Abasaza barimo Time for a barabakoresha nka Ah, bucakara. what are you doing? Barimo kubangiriza. Let's go Nawe inside. ndebere, Have a bari good walk. kubakoresha agahato, imirimo y'agahato. Imyitozo ikomeje kuba myinshi mu ishyamba. Nawe ndebere, uyu muntu uri kubagezaho inkuru ni Fabio. Cyo gukanda subscribe kuri YouTube channel yacu. Intambara ikomeje kuba intambara, umusore ibizazane byamubereye byinshi mu ishyamba. Ntabwo ugomba kwicara ngo urebere utuze n'ibyo bari gukorera igiturage cyacu, tugomba kwihorera. Ati: Ni gute byashoboka ngomba kuguhorera?" Umwami nawe yashiritse ubwoba, yabaye indwanyi, tangiye kurwana gwana shaka kwihorera umukobwa. Nawe bongeye kumurasana. None ibi ni ibibazo, noneho ndabica. Basirikare mbibutse, bagiye ku rugamba barwanira umukobwa, boherejwe kuri misiyo babigwari barwanira umukobwa. Ese ninde uri buze kumutsindira? Nawe uze kwihera ijisho, iraza gucurike. Nawe ndebere, ntambara n'intambara ni akaduruvayo gusa. Uko tugenda twinjira kuri episode to episode, biri buze kugenda bisobanuka gake gake. Icyo usabwa ni ukudukurikirana. Ati: "Ngwino, niwo nsindiye, ngwino twigendere." Ati: "Ese koko twajya he?" "Ngwino tugende wowe, ngwino." Oh, nawe ndebere, ngwino twinjire mu mazi, njye nawe turi kumwe. Nawe ndebere, biri buze gucurika. Sasa sirikari tangiye gucika urugamba, yabonye umukobwa akunda, ayaje kumutabara muri ya ntambara y'inyamaswa. Biri buze gucura iki? Biri buze kurangirira. Iyi ni Anaconda 3, episode ya gatatu. Uzajya ugenda kurikira episode to episode, uzajya ugenda urushaho gusobanukirwa. Bageze no mu mugesi, ibi byo biri buze kurangira ute? Uyu mbibutse ni wa mukobwa w'umuraguzi. Ese inzoka noneho kuri uyu munsi imubwiye ngo iki? Ati: "Haraza kuba ikidasanzwe." Uyu nawe ntabwo byaje gutinda, yaje kubyara umwana. Bibutse umukobwa w'umuraguzi, iyo avuganye n'inzoka haba hari ikibazo kiri buze kuba. Ese ni ikihe? Disi umwami bamuvunya akaguru, umwami bamuvunya akaguru. Ese ibyo biracurika, arapfuye cyangwa? Ntuze gucikwa na episode ya kane. Niba umwami apfuye tuzabireba cyane.